Yes, nkuko mubizi mu kiganiro cyacu Be Talented, of course, umunsi ku wundi turafata umwanya tukagenda dusura abanyempano batandukanye. Wakabaza ngo uyu munsi ni nde munyempano twakugereyeho? Nta wundi rero, twanyarutse tujya muri Kigali Art Center aho bakora ubugeni. Navuga ko hari abantu bafite impano zitandukanye mu gushushanya, naho nakubwira ngo niba wifuza ko bagushushanyiriza ifoto yawe urakugerekayo bakabigukorera. Of course, turaza kuganira nabo cyane, baraza kutubwira byinshi ku mpano Imana yabashizemo, baraza kutuganiriza ese ni gute umuntu ashobora kuba yakoresha kuba afite ya mpano yo gushushanya bikamubyarira umusaruro, bikamuvana ku rwego rumwe bikamugeza ku rundi. Ese waruzi yuko umuntu ashobora gushushanya akaba umukire? Waruzi yuko umuntu ashobora kuba akora ubugeni akava mu bukene akagera mu butunzi cyangwa se akajya ku rundi rwego? Byose nibyo tuze kugenda tuganiraho, turebe ese wowe impano yawe wayikoresha ute. Reka tuze mu kanya gato cyane tuganira n'umwe mu bagize Kigali Art Center. Uko mubibona hano turi kumwe n'umusore ari gukora ishusho cyangwa se ari gushushanya ifoto, wenda araza kutubwira byinshi kuri byo, ariko reka atangire atubwira amazina, atubwire ninde ese yaba ashinzwe iki hano muri Kigali Art Center. Tugwaye ikaze. Murakoze. Nitwa Fabrice Girihirwe, ndi umunyabugeni nkorera hano muri Kigali Art Center, nkaba nkora mu bijyanye no gushushanya nkoresheje amarangi. Hanyuma ikibazo cy'amatsiko, nk'ifoto uri gushushanya, dusanzwe uri gushushanya, ibiri bugutware nk'igihe kingana gute kugira ngo ibe irangiye? So nk'iyingiyi maze iminsi ibiri ndi kuyikora, so ndacyabura nk'undi munsi umwe wuzuye kugira ngo nyirangize. Muri rusange bintwara nk'iminsi itatu, ifoto ingana gutya. Hanyuma wenda ndagira uze kudusangizaho gato cyane, gushushanya wabihawe nk'impano cyangwa se wagiye mu ishuri urabyiga, ese ubundi umuntu ashobora kubyiga akabimenya atabifitemo impano? So njyewe gushushanya kuri njye ni impano. So kuko no kuva muri primary hose nakundaga gushushanya, ngira n'amahirwe noneho nza kubyiga. So ku muntu ushaka kubyiga rero nawe yabimenye, icya mbere ni ukubikunda ukabigihe. No kubikunda ubwabyo nabyo ni impano, kubikunda ukumva ko wabikora nabwo ni impano. Ese ubundi kugira umuntu amenye ko afite nk'impano yo gushushanya bigenda gute? So bihera hasi cyane cyane nk'iyo uri umwana nyine ukunda gushushanya, twa tuntu twose ubukora nko mu bishushanyo byo mu ishuri ukabona uri kubikora neza, utwo tuntu ukugenda ushyiramo imbaraga bigenda bigaragara ko ufitemo impano, ugenda ugashakisha uburyo yagura. Wigeze ugira inzozi ko uzaba umushushanyi ukomeye kugeza kuri runo rwego uriho? So bitangira nabonaga nyine ari ibintu just biraho ngaho byo gukina nkiri muri primaire, ariko nari nkiri umwana ntabwo nari nzi ibyo ari byo, ariko nakomeza ngenda nshushanya ngeze nko mu wa kane mu wa gatanu gutyo, bagenzi banjye bakajya bambwira ati kuraje komereza aho ngaho uzashake n'ukuntu bikomeza tuntu bifitemo impano. Nari ndavuga okay, ntabwo najya mu bintu bindi ntakunda kandi ibingibi ndabikunda kandi mbona mbishoboye, nuko nguko byatangiye. Hanyuma wenda uyu munsi uri umwe mu babikora bari ku rwego rwo hejuru, ndagiye wenda uze gusangiza abakiri bato bafite impano yo gushushanya, ariko akenshi usanga bajya mu bindi bakajya gukora ibindi bitandukanye, ntibabihe umwanya. Sinzi ikintu ushobora kubabwira, ese kuko umuntu ashobora kuba yashushanya akaba umukire cyangwa se akava ku rwego rwo hasi akajya ku rwego rwo hejuru? Iya, birashoboka cyane. Icya mbere cyo iyo ukora ibintu ukunze n'ubwa mbere ubikora wishimye, ubaho wishimye, ntabwo umeze nk'umuntu ujya gukora ibindi adakunze kubera ko ari ibintu bamuhaye byo gukora, ariko ubwabyo gukora ibintu ukunze ubwabyo ni ubukire. Ikindi cya kabiri, gushushanya byagutunga bikagukiza cyane rwose, upfa kubona ubikora ubikunze ugashyiraho umuhati. Ngo tureba tugaruka kuri wowe, nk'iyo uri gukora akazi kawe, of course uyu munsi niko kazi kawe ka buri munsi, nk'iyo ugakoze neza byibura nko mu kwezi cyangwa se tuvuge nko mu mwaka, ubishobora kwinjiza nk'amafaranga angana iki? So biragoye kumenya ngo mwaka naba ninjije amafaranga niki, ariko icya mbere cyo nuko bintunze nkabona ibyo nyine byose mu buzima, nkabasha kwigurira ibikoresho cyane cyane cyo ni ibikoresho byo gushushanya birahenda cyane, mbasha kubyigurira ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva ko iyo ni success kuba witunze. Ikintu ushobora kuinspiringa aho undi muntu uri kutureba afite impano, wenda ashaka afite iyo gushushanya cyangwa se afite iyo gukora ikindi kintu kijyanye na art, ikintu ushobora kuba wamwinspiringa aho wenda uyu munsi ntagabo n'ishusho yabyo nk'uko wenda wayibonye, ikintu ushobora kuba wamubwira wenda byibura kikamufasha mu buzima bwe bwa buri munsi?
So icya mbere cyo niba bikunda nakireme ingufu hano mu Rwanda no muri Afrika muri rusange usanga ari ibintu bigoye ku umuntu yatungwa n'impano ye ariko icyo namubwira no gushyiramo ingufu bagakora cyane abantu bazagenda babyumva yego hanyuma beriko tugana ku musozo ndagiruze kutubwira hangaha twabonye amashusho menshi atandukanye aho mwagiye mushushanya amabara gusa aho mwagiye mufata ibintu bitandukanye mukabikoramo ishusho runaka ndagira utubwire wenda se mubikoramo te ari amabara wenda se asobanuye iki kuko hari nk'umuntu ushaka kureba nk'ifoto akabona si foto y'umuntu nta nubwo wenda z'igisobanuro na makala atandukanye cyangwa se n'amabara avanze ndagiruze kutubwira bundi bigenda gute biriya byo byitwa gute ubundi hano mu gushushanya harimo ibice byinshi harimo ibice bibiri hari gushushanya amatablo nk'aya ngaya asanzwe urebeye ku mafoto umuntu akaba yagwereza nk'ifoto y'ikintu ashaka ukaba wakimukorera ariko hari n'ubundi bwoko bw'ibishushanyo aho utekereza ikintu ukagishushanya nabwo ushobora kubishushanya mu buryo bugera kuri bubiri cyangwa butatu ushobora kuba washushanya ikintu kigaragara nk'ubu nshobora nko kuba nashushanya nk'ubwato umuntu abutwaye urumva ko ibyo ngibyo ni ibintu bitabigaragara direct then ayo mabara mba nashyizemo nshobora kudashyiramo amabara asanzwe ariko nkashyiramo nk'ubururu icyatsi amazi nkagira icyatsi nkagira umuhondo ko nshaka kugira ngo nkore uburyo bw'igishushanyo rimwe na rimwe nshobora no kubona akoresha amabara asanzwe y'icyo kintu yakaba n'ubundi buryo umuntu ashobora gushushanya ikintu kitagaragara ibyo bita abstract art nkaba nakora ikintu kugira ngo kimenye akaba ari uko njye wagikoze nza nkabigusobanurira nibyo byinshi mwagiye mubona amahanga ubundi buryo bwa gatatu bwa bundi wambwiraga mbese ko ndi kubona mwafashe ibikoresho mugafata imifuka mukayishyira hariya mugafata gitari mukayishushanyaho ibintu nk'ibyo ngibyo so ubwo ngubwo tubukora nibyo bita mixed media nshobora kuba nafata tablet yanjye nkashushanya akantu gato nkahita ngenda nko muri natire hanze nkatoraguranya ikintu nkaza nkacyomekaho nkakimanipira nkagikoramo uburyo kira crayon uburyo kandi bikajyana cya gishushanya yego nyuma yo kuva ku ishusho twatiye gushushanya tugeze aha ngaha noneho turagira ngo dufashe kuza gusobanukirwa hano ishusho dufite urabona harimo umwenda harimo n'ibindi bintu bitandukanye ndagira dusobanurire kuri ishusho ese wayikoze ryari nihe ide wari ufite ujya kuyikora iyi shusho nayikoze umwaka ushize muri 2014 so urabona ko iri mu ikabutura ari igikabutura yacitse n'umwana wambaye ubusa nyine yarayambaye ariko biragaragara ko yacitse ku kibuno so njya kuyikora icyaniye kuyishushanya nuko ubona ko ndakugenda ku muhanda nkabona abana nyine bo ku muhanda nkabona ikabutura yaracitse nkavuga ni kubera iki biriya bintu ntashobora kuba nabikoramo igihangano ni urwo rwego nagize igitekerezo cyo kuba nashushanya gutya maze mfata ipantaro isanzwe zitwambara nyicamo aho kuba nashushanya ipantaro ndavuga ati reka mfata umwenda nkuce mushyira ahangaha kugira ngo bikomeze byatira umuntu ushobora kuza ukavuga iyi ni ipantaro twambara cyangwa so niyo mpamvu nafashe iyi ipantaro ndazanyikira abantu so icyo nashaka kuvuga muri iki gishushanyo ubona ko abana benshi bo ku muhanda baba bafite histoire mbi sibyo ariko icyo ngemba nshaka kuvuga nubwo waba ufite histoire mbi ku rwego rungana iki ntago ari itegeko yuko uzagira fitire mbi irengagiza ibyo ngibyo iyo ngiyo ni background ntago ari fitire ahubwo ukore cyane kugira ngo utazagira uzambi histoire mbi ahubwo bigufashe gutera turi kureba amabara atandukanye na amabara avanze ariko umuntu ayibonye nashobora guhita asobanukirwa avuge iki ni iki ndagira udufashe gusobanukirwa iyi shusho nk'uko bivuze ikozwe mu mabara menshi cyane nk'umuntu utarayikoze ntago waza ngo uhite uyumva umuntu wayikoze atabigufashije mu kuko nayo yishushanyije mu buryo bujimije ngiye kuyigusobanurira nawe uraza kubibona ariko mbere ukizi utanaragusobanurira ntabwo wayibonaga so wegeye inyuma gato urebe neza uraza kubona mu inzovu nyinshi cyane gero dore uyu ni umutonzi wa mu cya kintu cy'inzovu dore iri ni ihembe iyi ni inzovu imwe iyi ni ya kabiri iri kuza gutya iyi ni indi dore n'aharindi iri kugenda gutya n'aharindi ubashije kuzibona yego urabona utu twijima gutya iyo wegeye inyuma ubona turi gukorera ikintu cy'inzovu ziri kugenda gutya iri ni ihembe ry'inzovu iri kugenda ireba muri uru ruhande wegeye inyuma nibwo ubibona neza ariko mbere wabonaga ari amabara asaraguye gutyo ku buryo utamenya ibyo ari byo
none se sinzi wenda iyo mugiye kubikora sinzi niyo mubanza wenda hari inkishusho wa mufite cyangwa se munatekereza akavuga ngiye gukora ikintu kimeze gutyo bigenda gute so hari ubwo ushobora kugira reference ukaba wagira ikintu uyireferaho akavuga ati reka nze mfata ikingi cyaricyo ndeberaho ariko nkingi yinayishushanyije mbitekereje naravuze ati gute nakora inzovu nkazimiza kuko nsanzwe nza amafoto y'inzovu ndazibona kuri televiziyo ku mafoto tavuga ni reka nze nkore igishushanyo kirimo inzovu ariko ngerageze kuzihisha hari ibyo dukora twifashishije ama reference atandukanye nko gushushanya n'ibintu biri mu gihugu kaba warebera ku mafoto runaka hari n'ibindi byinshi umuntu yitekereza akaba yabishushanya tugana ku musozo rero ndagira wendeze kugana ku musozo tubwira ese kuri wowe bivuze iki kuba ukora umurimo wo gushushanya icya kabiri n'icyo wabwira wenda abantu badukurikiye kubijyanye no gushanya ubumenyi bashaka kuba bamenya ubwo ndavuga abantu muri rusange bareba ubugeni bwanyu babareba wenda ababareba bakababwira ah ibi bintu mukora ntago ari byo abababwira ngo mukomereze aho harababigura hari n'abandi noneho batanabizi badafite n'igitekerezo kuri byo abo bantu bose ikintu ushaka kuba wababwira hanyuma taze kugenda tugana ku musaza so icyambere cyo gushanya kuri njyewe niko kazi kanjye biragoye cyane kubona abantu nyine impano babigize akazi ariko nge niko kazi kanjye ka buri munsi ndabyuka mu gitondo saa 2 nkaza hano nkakora nkatahana mugoroba nk'abandi bose so ikindi nabwira abadukurikiye icya mbere cyo nuko gushushanya ni ibintu by'ingenzi cyane so igihangano none yo ku muturage kiba kirimo ubutumwa ikindi kandi ni umutako ntago ari umutako gusura aho ngaho ariko ni umutako urimo n'ubutumwa yumanitse igishushanyo wawe kiba gitatse inzu yawe ariko noneho kigatanga n'ubutumwa n'abantu bose bagusura akajya bona kandi nawe ukugumukireba ukagenda urushaho kuruhuka kubera ko uburi kugitekerezaho cyane.